Man, kuki? Ugira ngo se urimo urabeshya? Ese hano hari ikintu kirimo? Hano hari ikintu kirimo? Hano hari ikintu kirimo? Hano hari ikintu kirimo yawe. Eh? Wasenyewe mukuru wawe, none nawe uramubuze. Ibyo ndabyemera. Uyu mugabo urabona wamukorera? None ahubwo bose n'abaturanyi barambwiye ngo ukunda kuza hano. Ahantu hose ngeze nkabaza abaturanyi, barambwira ati: "Uriya mugabo rwose ni indaya." Uyu mugabo, wa mugore we rero, Ngo ukunda abagore. Gabanya amarere, gabanya amarere. Uno mugabo ntabwo uracyamara iki wawe? Ako cyakora sha, icyakora sha ufite aba, cyakora sha wenda nubwo ubaca inyuma, ko ufite abakobwa beza. Ndaguheneye. Uzemeze umwe nyine. Umva nyine, njye ntabwo hasi uranjyana naho njye, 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 njye naho njye, naho njye, ariko njye naho njye, naho none ubu aba bose, ubu mugabo abarebye mu mutwe, azi ubwenge bwanyu aho bugarukira, azi ubwenge. Njye ndimo ndabeshya? Mpamagare Honorine none ahangaha kuri telefone abivuga. None waramusenye, wabitinya. Uri kumfata ku munwa kubera iki? Akubabarira iki? Ibyo turi kuvugana Uraca inyuma umukunzi wawe, wagize wanjye yamamagara utangiye ugafuha. Guhumbaguzwa ayo maso yawe nayanonjoramo, nayakurishamo intoki. Rahira. Ipenzi. Kiza abagore bawe bari gufatana, ureba aru baby Jenny, ndaje ngo turavugana. Okay, basi njira mu nzu, basi njira mu nzu. None se Iye ndaya, indaya ni wowe rega. Mukuru wanjye niwe mukuru, niwe muremure. None se niko neza ko wambara barafatanye, ngwino ubakize, barafatanye, ngwino ubakize. Nese ko wiruka? Yes, of course, ni souvenir nk'ibisanzwe. Turacyari kuri Kigali 250. Uyu munsi nanone nagiye mu misozi ahantu kure cyane hano za Kigali. Ariko da uyu munsi rero hari umuntu wamamagaye nanone. Cyakora nkomeza gushimira abantu bakomeza kumpamagara kuri ya nomero yanjye ya 0789271685, bakampa amakuru, barambwira ati: "Wa mutipe twigeze kubona witwa Dani, oya, wasamaraga n'abavandimwe, uyu munsi twamubonye hano bari guserera." Umuntu wamamagaye rero yari yarababonye n'ubundi kuri YouTube, none yarampamagaye, nahageze n'ubu bari guserera. Ngiye kugerayo rero umenye ngo wagwani, ubundi ndebe ngo bimeze gute. Ese ari gusambana nande? Ari gusambana na wa mukobwa Sandrine, ari kumwe na Honorine, cyangwa yagiye ahandi? Reka tuhagere turebe, tumenye uko bimeze. Buri kimwe cyose tugomba kugisobanukirwa. Ndi kumwe na Valence kuri kamera. Katugendane mu nkuru za buri munsi kugira ngo tujye tubana, mubashe gusobanukirwa. Utarakana subscribe, nicyo gihe cyo kuyikanda kugira ngo ujye ubasha kutubona umunsi ku munsi. Amaye sister, bite? Umuntu agusuza ntunamwikirizo we, reka da. Akaba abantu, amaye cameraman, ndi kubona nazi ibintu bari gupfa hano. Hari umuntu arumamaga, ariko mbanza menye ibye, ibintu bikomeze cyane, urumva bari busy. So abakunzi ba Kigali tufite rero, nari mageze aho bari bambwiye buri kimwe, nkamenya ngo ese koko ibyo bintu byabayeho? Ese koko bo yamuciye inyuma? Buri kimwe cyose tugomba kugifata kugira ngo bari kuvugiramo imbere. Sinzi nimba muri no kubumva. Ntabwo baramenya ko ndi hano, ntabwo baramenya ko ndi hano, ntabwo baramenya ko ndi hano. Nese ko bro, twongeye turahuye, twongeye turahuye. Big up, ariko ujye woroshya ibintu. Big up, ujye woroshya ibintu, brother. Nusanga man uje gukora iki? Nese Usanga ako gukora iki? man, Man uje gukora iki ahangaha? Bite amaye sister, bite? Bite se? Eh? Abanyamakuru iki, ko tugusanze mu cyaha, tugusanze mu cyaha? Wowe ugeze hano ute? Ugeze hano. Iyi nda yawe. Kiza abagore bawe. Abantu ugeze hano, abantu se Abantu bose ni indaya. Wowe bite? Ntuzanye aha ngaha umunyamakuru. Utandukanye na mukuru wanjye. Kanicecekere, nsigaye mvuga nka bizira. Sister we, kuri hano. Hano niba ese man, ndetse numirika cameraman, byose ubifate, nibo babishyize hanze. Turayibanamo. Ariko se murabibanamo? Murabibana. Waba ari ubaye indaya neza. Hano hageze ute? Umva se, bite sister, bite? Wamuzanye. Reka ko ndakarira, njyewe ari icyo nagutwaye. Kuki ungendaho ubundi buri gihe, man? We, kuki ungenda? Ugendaho se, Kandi nawe umuzanye. Aba nyine okay, tubyihora. Niko. Ariko se wamuretse? Urati bakwita ndera, bakwita nta n'ubwo ushaka kwibwira abadukurikiranye se. Babarira bande se babakurikiranye, man? Reba Kigali 250 biri imbere cyane. Oya, man. Nawe mfite amatsiko yo kuyigeramo nkamenya. Nanjye mfite amatsiko. Kiza abagore bawe, ngenda banigaramisha, narabibonye, ndabakiza nkabigenderamo amahinga. N'ubu nari nguye ndetse. Sitsa, ukenyeye ibitenge, mwa muri gahunda se? Ndavuze ngo Mwa muri aho muri nawe. gahunda, mwa muri gahunda sha. Mwa muri gahunda. Agasha aho no mutiba ashobora kuba afite amafaranga, iyi nzu nayo barashaka kubisubiramo. None wakwika. Ayo, tamenera kamera, tamenera kamera, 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 kamera. Ndetse n'ibyo bagutumye, kangiye kureba nimba mwabikoze. Cameraman, ngo turebe ko nabo babikoze. Ngiye kureba ko none se ko mugiye gusubiranamo se, ndetse ngo ugiye kubikubitanya nyine. Ako nawe uratukana ugasesereza, uratukana ugasesereza. Ni ukuri ino Ndetse uriya uyu mugabo ni ni uwawe. imbwa, ni imbwa nase. N'uwawe se, n'uwawe, n'uwawe, mama watamukubita. Reka Ko mbonye nkubwire uriya rero mukobwa agira amahane wandaya. nkawe. Reka nkubwire. Si cyo giti urashaka kugikubitana nyine, rekura kino giti nyine, rekura. Kandi se wowe washobora? Mugire vuba se, murekure se. Kiza abagore bawe. Aho ubushake, ako se mwana, basi mbarukuru, man, baru man, baru, man, basi mfunga, man, waretse neza kumva. neza. Undi igitenge. Kiza abagore bawe, kiza abagore bawe, ukabona ibintu byose ubifata. Se, man. Ibintu byo guhunga, ugahungisha Ako kuki kamera, ushaka nta kintu kurwana? bayitwara. Kuki ushaka Babikangata kurwana? gusa. Kuki uba ushaka Namaze kurwana? kubibona. Ambasi, Ako se have, rekura icyo Nta giti. kimwasa, njye nta mikino. Ako muri Rero ibintu byose bikemura. Sisa, wari ubizi ko yari umusheri we se? Wari ubizi ko ari umusheri we? Nyine ntabwo Ntabwo wari ubizi. Dore ngubu barakundana, ahubwo wowe mubana nkande? Wikira hanze. Nyine mubana nkande, mubana nkande? Nk'umugabo wanjye. Nk'umugabo wawe? Cyane. Kandi yavuze ko uriya ari umusheri Sheri, uriya Naza mukobwa naza bimbwira. Vaye hano. Reba aha. Utamenera kamera, utamenera kamera, musubiranemo, ibyo nibyo ase Ako se man, wa se man, wa Ibibazo byose niwe ubitera. Ako se man, wowe ushaka iki? Dani, ibibazo byose niwe ubitera, umaze kwandika izina. Man, mbabarira, man. Uru rugero rubi mu bandi basore. Wabaye umugabo w'abagore bose, akunda uruzuye wowe. Wahereye kuri mukuru. Wahereye kuri mukuru wanjye. None ngo warabateranye. Uramwirukanye. Uramwirukanye. Iki ugomba kugaragara. Abarira iki? Ni kubareberamo hari aho ushaka ukuntu mumeze nk'isekera. Ese muri gihe uhora wambaye ubusa? Man, wambaye. Ni ikibazo cyawe, ubikora ku zuba. Ako se man, wa Ubikora ku zuba. Kiza abagore, kiza abagore bawe, reka mbagufashe. Mbabariye, man. Reka mbagufashe. Nyine mbaba, ako se man, wa hano uje Aya, gukora? aka ni agashati waje wambaye. Man, ahantu ho. Aka ni agashati waje. Ibyo se birakureba, man? Ibyo ntabwo bikureba. Urasambana koko. Bakugize Mubwire nzaza n'umukasi. Ahubwo ngenda Nyine nawe kwibaza ushaka iki? njye birantunguye, njye Banza ubwire bampamagaye nawe ngira ngo ushaka iki? barambeshye. Nyine nawe ushaka iki? Bande se baguhamagaye? Njye mba nshakira amakuru araba Kubita nde? Kubita nde? Ashobora gukubita. Iki ngo akinyase. Ashobora kubita. Kubita. Ariko uri mu Kubita ikosa, nde? watwaye umugore Inde uri mu ikosa? Watwaye umugabo w'abandi. Kubita. Watwaye umugabo w'abandi. Wowe ushaka iki? Nawe ushaka icyaha. Nako byose ni wowe byose. Ay, ave, ave, ave. Man, reba kiriya kintu ari nkayo bagikubise, byagenze gute? Ase undi watashye, watashye, man, watashye. Uno mutipe abaye. Basi nimugende. Turayivanamo. Ase njye urahamirika umbaza iki? Ase nkifatira amakuru, si ubusambanyi bwawe? Musohoke mwese, mwana, musohoke hano. Kuri iri zuba. Umva nyine, umva nyine. Ko mukunda Umva, man, man, mukunda hano turi mu ibintu. baturanyi, man. Kuri Hano iri ni zuba, iwanyu, man. man, mbabarira. Hano turi mu baturanyi. Abagore. Wowe se uroroshye? Wowe uroroshye? Aroroshye se? Wowe Byose si uroroshye. wowe, byose si wowe. Si uno mutipe mwamubonye he? Afite amafaranga, kuki muri igihe muba mumurwanira? Umunyamakuru nawe ubaza ubusa. Oya, njye ndagira ngo nsubize uyu mutipe, ni icyo wamubonye kidasanzwe? Wambabariye. Ni njyewe umuzane, njyewe urabona hari igikapu mufitemo. Nyine ceceka. Ari gushaka icyo nawe waje kitari kitajya, bari gushaka, ari gushaka icyo nawe waje gushaka. Mubwire wa mugore we. Amakuru ni amakuru ufite. Wasenye mukuru wawe, none nawe ubonye ukurenze nyine. Uraje. Mbabarira ariko se. Ubonye ukurenze se, urambaza? Ah, twabaye inshuti ra. Mwana, waretse, waretse, waretse. Reka, reka, Ariko reka, Daniel, reka nkubwire ikibazo. Reka, reka. Ikibazo cyawe. Bakize n'abawe, bakize n'abawe, bakize n'abawe, bakize n'abawe. Kubita nde? Bakize n'abawe, bakize n'abawe. Mureke. None se reka nkubaze. Mureke. No mutipe mumaze igihe kingana gute mukundana? Bashize igihe kinini. Nk'amezi angahe cyangwa imyaka ingahe? Oya, wibaze Reka nibarize gusa. umugore wawe wa kabiri, nako wa gatatu, kuko umaze kubona uyu ni uwa gatatu. Wimendahenda Mani, mbabarira. wapi? Mbwira rati Kumva. mumaze imyaka ingahe? Kumva, wimbaza ubusa. Ese wansubiza. Wimbaza ubusa. Hari abantu bari kubukureba Oya, wimbaza bakeneye ubusa. kumenya igihe umaze ukundana n'uwo musore, kuko uno musore baramuzi, Tubara baramubonye. imyaka 2. Imyaka 2. Cyane. Basi Imyaka 2. Babarira man. Imyaka 2 mukundana, kandi naba narabonaga mugira. Oya, ariko se man, wamfasha. Se mana, se ase mana, ase muko wowe wabuze abandi basore. Waragumiwe. Kameramani wawe nawe Ariko nkwiyamye. nawe ujya usubiza nyine, subiza, waragumiwe. Hano ubundi ahantu hose hari ibibazo urahabura. Nyine njye niko kazi kanjye, niko kazi kanjye. Oya, oya, Ngo oya. nimugendane mwese, nimugendane. Tujye. Nyine genda. Gifate kamerama. Ase cyo nk'iyo nkoni uyikubise umuntu ukamumena umutwe byagenda gute? Njyewe ndagutereta. Kuki ushaka kudushyira? Kuki ibintu byose ushaka Ngiye kuba ndi kunshyira singa aricyo Bashyire ntazi. hanze uru rugabo utanwishyize hanze. Kwatse kuki man buri gihe ukunda kungenda? Usoje Man, kugira. kuki Buri buri gihe gihe nsanga ubisoje sha. Ako se man, kuki buri Ase gihe? umaze umwanya ungana ute hano? Mamaze igihe naje nsanga rega abo bavuye gukora amabi yabo. Ayahe mabi? Hari wadusanzeho? Hari Basanze musambana nyine. Ako se man, wadukijije. Basanze Ako se musambana. man, basi dukije basi. Ako se man, buri gihe ushaka amahane man. Bakize, ujye utangira intambara uri busoze. Ujye utangira intambara uri busoze. Ase man, wambabari. Ase kuki buri gihe ukunda Wagabanyije gukunda ibibazo man? Gabanya gukunda abakobwa, gabanya Ase gukunda man, inkumi. ndanze. Nyine gabanya gukunda inkumi. Se man, ndanze mbaye akasa. Nta kandi kazi ugira. Ubu ndanze mbaye akasa. Uranze ubaye imbwa ku muhanda. Abaye akasa. Mbaye akasa. Sabe wahe? Uwo sabuza hano ni mukuru wawe nuwahe? Ni simwe mujya mushyira ku itangazamakuru hano ngira ngo ni ibintu bya fake man. Mbabarira, man, mbabarira. Niko ngo umaze umwanya ungana ute? Hano mamaze nk'ama Mwagiye basuke mukomeze mu byo kubivuga rero. None se kandi yaje kukureba? Hano turi mu baturanyi. Yaje kukureba ngo Hano turi murabana mo hano. abaturanyi. Urabatonga ari babiri. Hano bande se, Uremera bande. kuzana mukeba mo hano? Bande se. Uremera kuzana mukeba mukabanamo hano? Ako se wambabarira. Akanibarize umugore wawe wa gatatu. Uwe wa gatatu se Uyu, wambabarira. ese si uwa gatatu? Man, babarira. Uwa mbere ni Honorine, uwa kabiri ni Nyine wambabarira. Sandrine, Diane abaye uwa gatatu. Niko mukongo ni Diane. Ba Diane turabazi sha, ba Diane turabazi. Nyine ugiye mu nzu, ugiye mu nzu. Ba Diane Basi ugiye turabazi. mu nzu. Nyine mbabarira. Uriya ni umukobwa nyine. Aya, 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 ibintu byo kurwana man, ibintu byo kurwana nawe ari kubukabya man. Urarwanira abagabo. Urarwanira abagabo, urarwanira abagabo. Umva ngiye nkubwira. Ntabwo ndi kurwanira iyi mbwa y'umugabo. Nyine Ko mbabarira. ni imbwa. Mbabarira, Ibaye imbwa man. gute? Si imbwa, Narabasanganye muri mu buriri. Ariko se- Nabasanganye mu buriri. Njyewe rekura. Rekura nawe. Rekura. Rekura, sinshaka kumurwana hano. Basi man, muterura ngaha mugende. Sibyo, Umva ngiye mbabarira. Ako nawe niwo Okay, babaye. tubirangize. Okay, uyu mugabo, tubirangize. nako uyu ntabwo ari Tubirangize. umugabo. Uyu Tubirangize. mugabo mbwa. Nyine tubirangize. Umugabo mbwa, ariko nawe uri kurengera umuntu wakugiye mu maguru. Bari kugutukira umugabo. Uri gutuka umugore umugabo Urabizi ko w'abandi. yakundanaga na Honorine. Ntabwo se reka babivuge. Hanze. Babivuge. Mbega n'abandi mujye mumamagara mbashyire hanze, nomero yanjye iri ku kiganiro. Kumupfuka umunwa dodo. Urabona nta kintu ubonamo wowe. Nta kintu ubonamo. Nta kintu ubonamo. Reka baraziranye. Nibyo ngo baraziranye. Ejo nabasanze bari mu buriri. Wowe uri kumubuza kuvuga iki? Reka. Sadani, bano bakobwa uzabamaze iki man? Ashyire hanze. Nkawe ufite ikibazo cy'ahangaha. Nkawe ufite ikibazo cy'ahangaha. Nyine nkawe ufite ikibazo cy'ahangaha. Byose ni wowe. Nyine ni ibikize. Wowe uri biri hanze. Nyine wambabariye. Ujya kubikora ku gasozi, ukabikora zino saha. Wowe wanaranyije na mukuru wanjye. Saa 8 arahukana ugasambana. Aragenda, none ushatse indi nshoreke. Saa 8 ugasambana bakagufata. N'isoni. Mbabarira, mbabarira. Watwemereye kwitwi hari inzu ukishyura, hari inzu ukishyura. Ntabwo Iyo nzu turayibanamo. Ngiki? Inzu turayibanamo. Ntabwo akishyura. Ntabwo akishyura. Honorine muracyabana se? Yaratashye iwabo. None se yanzu wayisigayemo wenyine? Yarayijyanye. Nese none we yagiye kubera iki? Nyine none we yagiye nyine none we yagiye kubera iki? Mana yanjye. Se muri ko ndi kukubaza, wa mukobwa mwabanaga, none we yagiye kubera iki? Yaragiye iki kibwa. Ubwo waramusenyeye. Aza kwishyura. Sibyo, waramusenyeye. Andi nawe wa munyamakuru ugira amagambo. Waramusenyeye nyine. Basi mbabarira. Sibyo? Uyu ni umuturanyi wanyu. Mama, bite? Ibi bintu biri kubera mu gipangu iwawe. Mwahetse nkibariza ko nabo bumiwe, n'abaturanyi bumiwe. N'umugabo wawe. wawe ni imbwa nawe Okay, wowe wagiye mu Bajya gushaka Murayibanamo nibyo murayibanamo. Ako se nkawe urashaka ese? Murayibanamo. Ako se man, aho kugira ngo unyize man, urimo urashyira urashyushya urugamba muri Muyibanamo. Man, kuki? Ugira ngo se urimo urabeshya? Ese hano hari ikintu kirimo? Hano hari ikintu kirimo? Hano hari ikintu kirimo? Hano hari ikintu kirimo? Uri kumukanda ibere man, man, uri kumukanda ibere man, man, uri kumukanda ibere. Ako wagiye wibuka ibihe mwagiranye, uramusora nk'imbwa nyine. Ase man, Kandi man, jyo kankubwira. Ase man. Kandi man, jyo n'ubushize njye nawe uramusora njye n'ubushize nk'imbwa. nabi. Dore rinete zawe utazita we, shyiramo rinete nawe ubona. Man, mbabarira. Ntabwo Man, buri gihe, nyine man. ndekura. Man, buri gihe ukunda Kiza kuntera abagore ibibazo. bawe, kiza abagore, Buri gihe ukunda kuntera kiza abagore bawe. Buri gihe, man. Ase man, ase ubu man, ase man, ase man, ubu ntuye hasi, ase man, ase wambabari, ase man, shana agasuka nanjye ndabifata, uranyitera, baricaye. Man, urashaka kuniga umukobwa mugenzi wawe man, mupfa umugabo, urashaka gupfa umugabo, wabuze abandi bagabo ko mbona uri umukobwa mwiza, musubirane, ako mujye mwibuka n'ibihe muba mwaragiranye. Ako se man, wowe ushaka wi. Nyine ibuka Ako ibihe se man, mwagiranye. kandi nawe urakasa. Nyine ibuka ibihe Nawe mwagiranye. urakasa muto. Ibuka ibihe mwagiranye. Ibuka ibihe mwagiranye. Ibuka amayi. Ehe. Mwibuka ibihe mwagiranye. Kira bodaboda zawe. Nabihorera. Ako se nkawe ushaka iki? Ubusambanyi nibwo. Nyine wa nkawe urashaka Reba wese reba ahantu Ndakumva. reba ahantu nshugunye. Ushaka iki? Reba ahantu. Iriya yanjye nayikubita. Tamena n'ibirahure man ukabimaramo. Nabimaramo ubundi siranzu turayibanamo. Habamo ibyumba bingaho. Ya, ariko se hano niho uba cyangwa hano niho mwimukesha muri abana nk'umugabo n'umugore? Kandi uriya mukobwa tubwiye ko uri umugabo we. Aho kusambwa kanjye kubaza uriya mukobwa ubundi buriya natwite. Niko Didi, niko ngo yaguteye inda. Cyane. Eh? Cyane, uriya n'umugabo Then uriya wanjye. mukobwa arabizi. Uriya n'umugabo nabimenye uriya n'umugabo wanjye. Cameraman. Nta n'isoni. Cameraman. N'umugabo wanjye. Cameraman, uriya turebe ko uri umukobwa atwite koko. Uriya turebe ko uri umukobwa atwite. Hano hantu harimo inda. Winiga, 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 winiga nyine winiga, winiga nyine. Asema winiga, winiga nyine, winiga, winiga. Urumva? Busambanyi bwanyu njye murashaka mbigenderemo. Mwe majya mbigenderemo. Majya mbigenderemo. Ajya mbigenderemo. Urajya mbigenderemo. Ase uranjyana he man? Nyine uranjyana he man? Ase uranjyana he man? Ase wanditse. Baba bazi gusambana gusa. Nanjye amakuru yose ndayafata. Mwiriwe mama. Hano inyuma bacanye inyuma. Banaje gufata amakuru, ndi umunyamakuru. Umubyeyi aba yicariye aruhuka. Umukecuru nabaza aho biva naho biga. Ase wajya uza ugakiza abaturanyi sha. Wajya uza ugakiza abaturanyi. By'abaturanyi ntabwo nabyivanga. Bimaze umwanya ungana gute ko mageze bambwira ko bacanye inyuma, byatangiye mu mwanya ungana gute? Hashize umwanya munini cyane pe, hashize nk'isaha. Uriya mugabo wari usanzwe umubona? Yari asanzwe azana abakobwa kenshi cyane. Ariko ngo ino nzu uriya mujama niwe uyishyura, ngo n'ejo namusanze ahandi hantu nawe nari gucana inyuma, none basubiranyemo, wowe ubifata gute? Abaye nka mushiki wawe wabyifatamo ute? Sha, uriya mugabo Mwakwihiringa. Hasi hejuru. Hasi hejuru. Mbonye no agira n'amahane kandi aba ari mu makosa, mbonye ukuntu aneruye akambangatana hano. Ni ikibazo cyane, uno mugabo akwiye guhanwa pe. Ubusanzwe ufite umukunzi? Anjye iby'abakunze nasanze natabiva. Ntabwo wabishobora, abonye atari ibintu byawe. Urakoze cyane ku makuru meza uduhaye. Hano ni Kigali 250 mu kazi kose. Niko sister, bari bakwishe. Bari bakwishe. Nasoni indasaba wowe wari Nanjye bari banyishyura ukuntu bampinduye. Ariko Wenda nakumana, reka nkubwire wenda. Uriya mugore Iki njye nishakira amakuru. Ni uko wenda bukukubita. Sura umunyamakuru. Ko mukingirana ariko. Yego. Ni itungo. Nyine mbabarira. Ni itungo se ukingiranye mu mbabarira. Naza bisobanure. Nyine nkawe usa. Naza asobanure icyo mupfana. Uriya muntu upfana iki? Umukunzi we muri aba ni uwuhe? Ndareba ahantu uri buce. Umukunzi wawe muri aba ni uwuhe? Wowe mukunzi si mwana wa Nyine oya, wimbwira gutyo, ariko abantu n'abantu bari n'abantu babonye ko abantu baravuze ngo uri indaya, warabibonye muri comment. Ngiye kakubwira. Ako nawe ngo uriyo, aya nawe uriyo, nawe uriyo. Ndagufata ukuguru, nawe ndagufata ukuguru, ufata ukuguru njyewe ufata. Ako se nawe Nanjye aba ndakaje man, aba ndakaje man. Nyine ase wandetse, ase man, ase wandetse, ase man, reba ukuntu ako se man, ubu nura hasi muri iri vumbi kubera iki? Ndayafata, ndayafata, njyewe ndayafata, urumva? Ese mba nkubwire. Tubwire. Byose Ndahira iyo migeri yawe meze nk'iya ruburi, iyo migeri yawe. Wasenye uwo mukuru wawe, none nawe uramubuza. Ndabyemera, uyu mugabo urabona wamukoreye. None ahubwo bose n'abaturanyi barambwiye ngo ukunda kuza hano. Ahantu hose ngeze nkabaza abaturanyi, barambwira ati uriya mugabo rwose ni indaya. Uyu mugabo wa mugore we Ngo ukunda abagore. Abanyamarere, abanyamarere, uno mugabo ntabwo Uracyamara iki wawe? Ako icyakora sha ufite aba, cyakora sha wenda nubwo ubaca inyuma, ko ufite abakobwa beza. Ndaguheneye. Udatuma Niko nabwo nicyo Ese nkawe ngushimiye, urashaka ufite abakobwa iki? beza. Arashaka Urabona iki? abakobwa beza pe. Ubwire icyo utazi. Nyine nkawe urashaka iki? Nkawe urashaka Nasa bigutera amani. Nyine nkawe Uyu urashaka. munsi nkusanganya umukobwa umwe, ejo nkusanganya undi, ejo nkusanganya undi. Ese basi wambabariye? Nkubabare se njya? Ubundi ubu nta bandi mufitemo, afite undi mugore no kutabizi. Ase man, amafaranga undi nese umugabo wawe yakubwiye ko akora iki? Uno mukunzi wawe yakubwiye ko akora iki? Sohoka man, sohoka. Aya, reka tumubaze. Aya, ko buri gihe iyo nje ngusanga mu buraya, ubundi ubusanzwe utamena ibyo birahuri, utamena ibyo birahuri nyine, utamena ibyo birahuri man, ntugakinishe kumena ibirahuri. Urumva ubwo wabyubaka wowe? Urarwanira abagabo kubera iki? Kandi iyo ndayo urayisohora. Ako se uri mu biki nkawe? Ariko se nkawe? Ariko se reka, kuki ushaka kumukingirana? Nkawe ushaka iki? Ako se man, wowe ushaka iki? Aza kuri gukobana nk'abana. Ushaka kugira amahane. Ugize ute? Ndi kwenera wowe. Aba bagore, ariko se ubundi wazemeje umwe, niko wazemeje umwe. Basi bugemu. Nyine uzemeze umwe. Man, nkawe sohoka man, Nyine sohoka hano mu uzemeze umwe. Sohoka. Nyine umva nyine. Sohoka. Hano wasohoka. Njye ntabwo ase uranjyana naho njye, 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 njye naho njye, naho njye, ariko njye naho njye, naho njye, naho njye, ase man. Sohoka man. Sohoka man. Ase man. Sohoka man. Genda vuba. Genda man. Nigendere nyine man, rero icyo kintu nyine, reka nigendere. Ah! Abakunzi ba Kigali 250, niba byoroshye. Era mbega imisozi ngezemo! Ahantu nari kuzahagera ute? Abantu baba basambana izi saha. Cameraman, wacunge mana, abanyabiti burakare. Woo! Ndayafata, ndayafata, ariko nubwo banjye nubwo kingeje mu misozi, ndayafata, ndayafata. Se muracyari guhirira se? Ntabwo njya mu nzu. Wamurakaje, yamenye amakuru ko ufite undi mugore. Gute unjyana mu nzu? Yamenye amakuru ko ufite undi mugore. Uranshyira mu nzu nkande natana igida yawe. Mama. Inda ye ninde? Nabonye. Ninde ndaya? Ibi biti nibyo biri guteza akavuyo. Akira bijugunye, kambijugunye. Wambabariye ko wambabariye, wambabariye. Wowe bicaze uvuge umukunzi wawe, uwo mudakundana amenye ukuri yitahe byibura. Ararinda amenya ukuri gute? Hano habamo ibyumba bibiri, ahubwo kanjye mu cyumba. Iki we? Iki se? Ndajya mu cyumba. Wowe muzajya muhurira muri salo, muzajya muhurira muri salo, muzajya undi ubusanzwe murara mu kiwe, ubusanzwe muzajya muhurira muri salo nyine. Wowe umva agatekerezo. Sorera indaya mu nzu. Mbaye mfashe. Sorera. Sorera indaya mu nzu. Ni wowe kubera ko Man, nubwo Washatse inzu ifite ibyumba bibiri kugira ngo utabanje baju. Man, wajya umfasha man. Njye ntabwo nongeye aha, reka niceceke, nabonye ibyanjye bitoroshye. Basi man, wambabariye kuko wambabariye. Njye mba Basi numiwe. wakuye man. Njye mba Basi numiwe. mbabarire. Si amakuru washakaga ukaba wayafashe, rekeraho. Wayafashe, rekeraho. Rata ubagiye nkubwira uko Wambabariye. njye yanandukanyije na rata. Mukuru wawe yarigendeye. Yarigendeye. None usigaye warangaye. Yatwishyuraga. Nta akibikora. Ntabwo akibikora. Man, ari kubeshya nyine, ari kubeshya. Ibyo avuga ni ibinyoma, ibyo avuga ni ibinyoma nyine, ibyo avuga ni ibinyoma. Sohokane nawe ujyane indaya yawe aho musanze mukorera. Indaya ni wanjye. Kumva? Indaya ni wanjye. Ibyo avuga ni ibinyoma. Iki urayibana kweba hehe? Hano. Ibyo avuga ni ibinyoma. Hano ngaha hano. Kubeshya wayo. Ubwo rata ngiye nkubwira. Yari ntacyo nongera ndabihorera. Nyine Uyu bwarusohoka. mugabo ni nako ntabwo uri umugabo, uri umugabo. Utangiye kumutuka kubera ko nyine umusanganye n'ukurenze. Kandi nawe Kumwe n'umwana ukurenze nyine. Okay. N'ubundi uri kubona. Ndamwibwirira iki kigabo ni ikigabo cyaraje, ukumva, kinandukanye. Kiransaba ngo turyamane. Uramuhaye se cyangwa ntabwo wamuhaye? Ntabwo bikureba. Oya, vuga tumve nimba koko ari umugabo wawe cyangwa mwarabikoze cyangwa ntabyo mwakoze. Ibyo ntabwo bikureba, icyangombwa ni ukumva. Uri kumva anandukanye na mukuru wanjye. Arabeshya. None yaragiye. Arabeshya. Uri kumva Ibyo avuga arabeshya. yatwishyuraga inzu, anyizeza Ibyo avuga arabeshya. ibitangaza ukuntu azajya anyishyurira inzu. None ari kumwe Mana, ibyo avuga arabeshya. turayibana. Nyine ibyo avuga arabeshya, wibyitaho. Wibyitaho, ibyo avuga arabeshya. Indaya kandi. Ibyo avuga arabeshya. Ase wowe wahagurutse aho ngaho, turayengwa aricaranye, haguruka nyine, hagurutsa. Kumwirukana nka mayibobo. None se wahagurutse aho ngaho? Kumwirukana nka mayibobo. None se uri mahanga, aho se wahagurutse aho se ni iwande, aho ni iwande nyine, haguruka nyine, umva nyine, umva chéri, basi umva, reka nkubwire. Mukecuru yaje kwirebera ibyabereye mu gipangu. Mama, va mu nzira, nabonye bafite amahane batakubwo. Kunteza abaturage, turi kunteza abaturage. Reba nk'uriya mama mungana kureba ubu babonye muri kurwana mupfa ubusambanyi. Ni ngombwa ahantu hose ubugenda ni rwasere, man, ni rwasere. Umaze kuba umusitari kuri Kigali, abantu bambwira ati sura kuri wa mugabo w'umusambanyi, tujye kureba aho bigeze. Nanjye nkaba bati ndajyayo. Mujya wowe se hari ikintu mwari mwakora? Wowe hari ikintu mwari mwakora? Wowe kose urabazi iki? Ehe, bivuze ngo haranahiye. Wowe none ubu bose uno mugabo abarebye mu mutwe, azi ubwenge bwanyu aho bugarukira, azi ubwenge. Njye ndimo ndabeshya mpamagare Honorine none ahangaha kuri telefone abivuga. None se none waramusenye, wabitinya? Uri kumfata ku munwa kubera iki? Wamuhamagara waramusenye. Ntabwo umuvandimwe wanjye, amaraso ntabwo ajya atandukanye. Tana se iki? Man, ndi kwikemura ibyanga nawe ukazana ibintu kare kamwe ndakume. Karabaye. Nkubwire ndakume. Man, wemimbira. Asize intambara ndazikiza. Ase ndarwana. Wagutse mu ntebe z'abandi. Nawe urahanguha. Nereka haguruka mu ntebe ze tumucyore atahe. Reka nyine. Haguruka ugataha. Ntabwo maguruka. Haguruka utahe. Ntabwo maguruka hano nga. Mujya kure ntabwo mva hano. Nyine nkubwire, imbabarira. Nese wagira ngo abatunge muri babiri. Barabasi. Aradutungana. Hano yaje araharara. Nagira akabagukire mu ntebe. Iriya myenda nabonye hanze ni iyese. Umugabo wanjye turabana. No murabana. Kumbi bugiye murabana. Njye nzi ko uri umusheri we gusa. Aya nako turakamenye. Buretse uyu musunika nako turakamenye. Kumbi uriya niwe mugore wawe. Uriya niwe mugore wawe. Abantu ubu n'abantu ndabizi barumiwe. Nako niba ari ababivuze. Nako niba ari abantu babivuze. Niba ari abantu babivuze. Niba ari abantu babivuze. Niba ari asabandekuye. Asabande kumuhotera man. Man, abakobwa bafatanye. Bashobora kumwica. Mwari mwabyarana se buno? Mwari mwabyarana? Ndamutwitiye n'umugabo wanjye. Ndamutwitiye. Ukaba urwana bingana gutyo. Wiboneye undi mwana uri hari no wahita wigendera. N'umugabo wanjye. Yaguhaye ibiki se bituma? Ntabwo bishoboka. Yaguhaye ibiki bituma wumva utamureka? Oya, n'umugabo wanjye. Nyine yaguhaye ibiki byatuma utamureka? Cyose n'umugabo wanjye. Umbaze. Ni mutuze burakeye. Dore ubusambanyi burakokamye. Dore dana yabaye indaya. Kukarubanda bagaragaye. Dani wacu arasebye koko. Dani wakayemba ndakagutuye sho ubusambanyi. Dani wacu abaye indaya. None dore turamufashe. Nyine wambabara. Ubwo mutuze rero abatunga muri batatu. Uri bucura mu bagore. Mutuze nyine, mutuze. Mutuze nyine. Mutuze abatunga muri batatu. Mutuze. Asa nkaho ushaka iki? Nyine mutuze. Ase man, bari kurwana n'urwanjye hano ngiza nawe ukazana mu muriro. Njye warambaza iki? Njye dore nihagarariye hano. Hano se ni iwawe. Hano turi ayo no mukobwa yavuze ko yitwa Diane. Urumva? Mbabarira. Wambabarira. Yavuze ko Akose kuki ushaka amahane wowe? Aho kuki ushaka amahane? Ariko mariki ntabwo rero akose sinari nkukinjiranye wowe. Nimutuze burakeye. Waraye hano. Bivuze ngo umunsi umwe rero nabimenye, umunsi umwe urara hano, undi munsi ukarara kwa Honorine, undi munsi uyu ukamuzana iwawe. Inzu yanze kuyishyura. Ngwino mubanemo cyangwa batunga ubwo si. Turayibanamo. Uri kwigira gutya. Ibya akanyu kashobotse. Akanyu kashobotse. Ni amafaranga yawe nshaka. Nyine nkawe urashaka iki? Batunga ari babiri. Ko uri inyuma y'ibirahure nk'umunyururu. Nk'ingororwa. Aragira ngo mukingurire. Urumva ngo mukingurire. Hasi nkawe urashaka iki? Nyine ngo mukingurire. Urumva ngo mukingurire. Idutunga turi abagore batatu. Ngo mukingurire. Umva rata nkubwire wa munyamakuru. Ushaka Umva amakuru rata hanze. njyewe uno mugabo ukumva yaniranyije na mukuru wanjye. Mukuru wanjye yarigendeye. Rwose njye kumfunga umuntu. Mukuru wanjye yarigendeye. Ibyo byose uri kwivugira iki? Nusu yaraguhembye. Rero mbwira ko ndi mu muhanda. Muraba aretse urabatungiramo hano. Uriya mugore se yabyemera. Uriya ntabwo ari umugore, ni inshoreke, kuko mukuru wanjye niwe mugore wa mbere. Uyu ni inshoreke. Nyine nkawe uragira ngo bikumarire iki? Ariko Sandrine, iyo bigeze ibintu byose nagukoreye. Reka sohoke nawe abyumve ariko. Ariko se wewe nyine reka sohoke nawe. Reka sohoke nawe abyumve. Reka sohoke nawe abyumve. Nyine nkawe urashaka iki? Byangwe no wumve ibintu yakoreye Sandrine. Nose natuvuge ko arusha kumufata se. Ni umugore wawe. Fatani. Njye mfite umusheri wanjye. Nyine ni umugore wawe. Yenda mufite. Wajyanye uyu nguyu niba uramuhaza muhe Valence cameraman. Uragomba gusohora uwo mugore tukabana muri ino nzu, cyakoze tukajya hariya kuba hariya. Ntabwo mva hano. Ese ranze umurayisubiramo kare ngo yaranze kwishyura. Ntabwo mva hano ngusize. Ubwo nina gusiga ndaho. Yanze kutakishyura. Ese birakureba uzagenda uyishyure nawe. Uzagenda yishyure se ngenda mwishyure. Uzagenda uyishyure. Ese ko mwana afite icyaha cyangwa musigaye mumuvugana. Ubundi mwamujyanye iki? Kibyo nabivugiye hano abantu ntibabyumvise. Bandese. Kingura undi mugore wawe. Nyine mukingurira aze wemeze umugore wawe undi atahe. Urumva uyu ngo murakundana ntabwo mukundana. Ako se wamba. Nyine uyu uramukunda ntabwo umukunda. Vuga. Uramukunda ntabwo umukunda. Yego ngwino, yego ngwino bakize. Ngwino bakize. Ngwino bakize. Uramukunda ntabwo umukunda. Nyine afite abagore batatu. Abo ntabwo ari bo bonyine afite. Ibaze ko wataye umwana mwiza nk'uyu mu nzu ukajya gufata baroye. Ukajya kunca inyuma. Nyine nibyo ndi kukuburanira wowe. Ndakuburanira ngo nguke nanjye. Wataye no mugore mu nzu. Mbwira. Twongeye kunyingirana, sibyo? Uri bari kukujyana bagasigara baganira ibindi byabo. Ukunda nde? Umukunzi wawe hano ni inde? Vuga. Wawe ni inde hano? Bakiranure. Umugore nshoreke ntabwo turi babiri. Inde wita nshoreke? Kumva nyine. Wanda wicaye mu nzu. Natwe tujya iwacu. Natwe twarahagiraga. Kandi baravirukanye. Basi mbabarira. Okay tubyihorere. Tubirangize. Witwa umugore kuri iyi saha ko nicaye mu nzu. None se mwakoze ubukwe udonda kumwaje do. Uno mugabo arareba ko hari ibyo by'umwana. Ariko akabigasekwa n'akeza. Akabigasekwa. Abagore batatu n'abana. Akabigasekwa n'akeza. Abana buriya ari kunzibisha mu ibintu by'abana. Abana nimba utaramutwitiye ubwo numara kubyara azahita. Zahita guta. Wowe ko atagutaye. Wowe ko atagutaye ra. Nawe rero wajya ngo ntabwo uzakwishakira undi mutipe man. Urabona uyu ngo yazakugeza kuki? Rega yaneje ibibazo. Ibihe bibazo se? Reba kunandukanya na murumuna wanjye turayibana. None se urifuza iki? Yewe ushaka kuba. Ese wagira ngo mubane muri babiri. Jya he ushaka kuba. Ngo umva ari kumbwira ngo mbiceceke ndabivuga. Wiceceke. Ari kuvuga ngo wiceceke se wiceceke. Nyine we mbabarira mbabarira. Umva mugore we rero. Wiceceke kubera iki? Uyu mugabo twararyamanye, yaryamanye na mukuru wanjye, hari n'izindi nshuti zanjye yaryamanye. None n'umugabo ararebera muri rinete ukaba ameze ngo wabikoreraga iki? Wabikoreraga iki? Ushaka ko tujyana cyangwa se nkaba muhano. Noneho rero ngende kugira ngo mvira mu rugo. Baby. Ase nkawe urashaka. Ngiye nishora rumamagaye. Uwuhise. Ariyizi. Uwese muhe mushira. Muhe mushira. Komeza umurimo uriho nawe ni woroshye. Rata baby ndaje ngo uhamagare. Yitwa Jane. Yitwa Jane. Jane. Baby ndaje ngo uhamagare. Wambabariye. Ndagusuhuje ndagukunda. Ase uracinya umukunzi wawe. Akubabarira iki? Ibyo turi kuvugana. Uracinya umukunzi wawe. Wanjye yamamagara ugafuha. Yawe nayanonjoramo nayakurisha mino ndahira kiza abagore bawe bari gufatana ureba aro baby. Jeni ndaje turavugana. Okay, basi njira mu nzu. Basi njira mu nzu. Dore se. Indaya ni wowe rega. Mukuru wanjye niwe mukuru niwe mukuru. Dore se. Neza ko wambara barafatanye ngwino bakize. Barafatanye ngwino bakize. Nese ko wiruka. Ko wiruka nyina ko wiruka. Ko wiruka. Nyina ko wiruka. Ko wiruka. Yarase ubonye bigucanze urirutse. Urasanga uriya mugore nanone abagabo baragwira. Ariko biragucanze uriruka. Dore waje ugafata ukuntu ari kurenga. Urambabaje kuba utamubonye. Bega abagabo we. Bega abagabo. Sheri ndaje ngo hamagare ndacyari mu kazi. Niko ubonye ukuntu umugabo wawe yirutse. Uriya mugabo abagabo mwese niko mumeze ntago mbizi. Ayangiye wanjye aranyuze. Yamaze. Arabizi ibyo ukora nawe. Nawe mfite. Ko nimubona nzagenda. Nanjye nimubona nzakukundana nk'abandi. Dore mukeba yaje kureba nk'umusohoka mu rugo. Sohoka. Ako umugabo aratibitse n'amasengeri ndumiwe. Mbese umugabo wawe ko yirukanse. Niko umugabo ko yirukanse aragaruka. Ngiye buriya birancanze kabisa. Uno mugabo nyamugabo ahangana n'ibibazo. Umugabo utabasha kuhangana n'ikibazo cy'indaya cy'incurekeye buriya birancanze. Indaya. Umva wandaya yakora mu rugo rwanjye. Aho mukorera amabi yanyu ndabigize mujye mugenda makuru aho natareba sibyo? Bwana umugabo wanjye ndakwiyamye. Mukuriya nagaho. Ako nawe gutukana ntago ari byo. Bagukuriye akanuza kunuza. Bagukuriye akanuza kunuza. Akanuza kunuza. Icya mbere cyo na Honorine niwe mugore wa mbere. Nkakurikiraho wowe uri inshoreke uri mu ninde? Wicaye mu rugo ninde babana? Uko nende gutora umuzigo wanjye. Umuzigo wawe se kurenza hano uracyamara iki hano? Sundi wa mugabo. Niko ariko wa mugabo ari komeza bafate. Komeza bafate aba bakobwa nabo bari komeza bafate ngende gucungana wa muhungu. Ari gucungana wa muhungu. Nese kugiye. Oyo kugiye. Nyina kugiye wowe. Mufite aho mugiye guhurira se mubiziranyeho. Reka mbaze no mukobwa twisoreze n'ubundi ibyo nashaka kubona nabibonye. Nese urabigenza gute? Buriya umugabo wanjye ari bugaruke. Nsanzwe mbizi buriya nyine ahunze ibibazo pe. Ariko umugabo utoshe kwihangana. Ese uzakomeza ubane nawe? Oya hari umugabo wanjye rega ndamutwitiye. Nese ubwo ukabona ko uriya mugabo muzabyarana akarera abana kuko umuntu ukiruka mu bakobwa kuri. Cyane buriya ari ni ibintu biba bisanzwe nta muntu ujya imboga zimwe wapi. Umuntu agomba guhindura. Ugira umutima ukomeye gutyo, umutima ukomeye gukura. Umutima ngomba kwihanganira urugo. Iyo umuntu ashatse kwihanganira ibibazo byose by'urugo kamenya yuko ikizaza cyose azacyakira. Rero umugabo wanjye biriya ntago ari ibintu birenze. Wari ubizi ko azajya gukora ibintu nk'ibi? Ntago nari mbizi biranunguye cyane kuko ntago nari muzizi izo ngeso ngiye biranunguye cyane. Nyine arakora bavuga ngo abatipe bambara rinete ngo bari abahehesi cyane. Wowe nawe niko bibona? Umugabo wanjye wapi? N'abantu batubwiye nimba koko ariko bimeze ngo abatipe bambara rinete ngo babaheheta cyane. Oya umugabo wanjye wapi byo nawe nsanzwe mbimuziho. Rega umuntu ni mugari man. Nese sovuze ngo mumaranye imyaka 2 yonyine. Tumaranye imyaka 2. Mukunda namubana. Tubana. Ko mwatinze kubyara? Nibyo twihaye kugira ngo tumaje. Wari ukiri muto na tunakusanya. Ufite imyaka ingahe? Cyane ndakuze. Urabona mfite nk'ingahe? 20. Cyane wabimenye. Ese 20 wabemerewe gushaka? Ubwo washatse ufite 18? Oya. Ubwo se gukunda gahunda cyane. Cyane se biriya bintu kumva wowe wabyanga. Rega biraryoha. Yaragutabaye. Yaranabaye. Ntabwo abantu baba bari hanze aha bagiye babyarira iwabo. Nge ndubatse ndi mu rugo. Utabyara. Nta kandi nkubwiye ko mutwitiye. Nira migere warekuraga urwana bingana kuri. Cyane rwose ku mugabo wanjye ndakubita. Okay. Kanjye ndabona bari abandi bagiye none sinamye ahantu bari reka twisoreze. Narebe nyine ubwo nese ubwo baraza kugira ngo turamutegereza. Umugabo wanjye ari aragaruka. Ko ni mu rugo rwiwe. Ubwo se nimba bagiye guhurira ahandi urabigenza. Ntago azakwanduza bya birwara. Asanga yageze mu rugo. Hari indi nzu irikata. Buyanageze no mu rugo. Sawa ntari bakunzi ba Kigali 250 rero ibibereye hano murabibonye. Byarakazi katoroshye ariko mba ngomba kubikora kubera mwebwe. Nomero ya telefone wambonaho ni 078 92 71 685. Utarakana subscribe yakana kugira ngo ujye ubona inkuru nk'izi zigiye zitandukanye. Kandi nawe nibiba byabereye muri quartier wanyu byagenze nkuko kose ujye umamaga kuri iyo nomero nguhaye. No ku kiganiro hasi rero aho kuri screen uyandukure neza. Umpamagara wumva atari njye, umenya ko wibeshye, ujye ubanza wumve ko ari Souvenir muri kuvugana, ubundi tupange gahunda nyinshi, tubonane mu biganiro bitaha. Nari ndi kumwe na Valence kuri kamera, Kigali tufiteho na hagaruka. Bye bye, tubonane ubutaha.